Ngwino twigane guteka umureti wa speciale, umureti uryoshye, umureti uryoshye uteye apeti ukoresheje igitunguru, pavuro y'umutuku na pavuro y'icyatsi. Ngwino twigane kubiteka, biroroshye cyane, biri easy delicious. Ngwino twigane kubiteka. Ndakwinginze ubane natwe. Please subscribe, share, comment, wigane natwe guteka indyo idasanzwe kandi yoroheye buri muntu wese ku buryo wagategura iwawe bakumirwa. Ngwino icara, shira agatebe hamwe wicare urebe ukuntu twakigana guteka. Hello beautiful people, welcome back our YouTube channel. Mwaramutse, mwiriwe, bitewe n'ahantu hose muherereye, bitewe n'igihe uze kurebera iyi video. Ndabasuje cyane rero, abameze neza Imana ishimwe, abatameze neza mwihangane. Uyu munsi biba bimeze neza, ejo bikamera nabi, so ejo bikagenda neza, ejo bundi bikanga, ariko ntabwo bihora byanga kuwizeye Uwiteka Imana. So uyu munsi rero tugiye guteka speciale iraho yoroheje y'amagi 6 yoroheje pe. Turakoresha biriya birungo muri kureba hariya, pavuro y'umutuku, pavuro y'icyatsi n'igitunguru, iyo gusa. Tugateka umureti w'amagi 6 kandi uryoshye cyane, uteye apeti. Ndakwinginze bana natwe. So hano rero narindi gukubitagura amagi, sinzi uko byita wowe, kuyamena cyangwa kuyakubita, bitewe. Kumena amagi mba mbona ewana ni intuza kabisa, nakazi kadasanzwe. So nari maze kumena aho ngaho amagi ane, rero ngiye kumena irya 5. muri kubona umureti wanjye nkunda ko burimo igitunguru cyumvikana cyinshi n'udupavuro mo, murabibona. Kameramani wanjye mbabarira bibereke. So rero nuko nguko rero nari ndangije kumena amagi yanjye. So ndangije kuyamena rero mfata kunyu gakeya nshyiramo. So noneho ndahita nshyiramo akunyu kanjye gake, kugira ngo ukubanemo mwinshi wakubanamo muke. Nindangiza ndahita nyakubita nyine, sinzi ukuntu wowe ubyita, nkayakubita agahwana neza neza. Mo murabibona, ugakubita ikimene neza. Ndayakubita cyane nyine abanze ahwane, umuhondo n'icyeru bise. Mo murabibona, urayakubita gutya rero. Umureti wanjye iyo umaze kukubita gutya, ufata agapanu kawe ugatangira ugaterekaho. So ndabirangije rero, muri kubona agapavuro k'umutuku ukuntu ari gakeya, igitunguru ukuntu ari cyinshi, n'agapavuro gasanzwe ukuntu kari aho ngaho karinganiye. Ndakwinginze urebe iyi video nayisoze. Reka noneho dutangiye dushyire ku ipanu yacu muyirebe. So hano rero amavuta nyine nayashyizeho, rero nshyiraho igitunguru cyanjye kibanza gifate amavuta. Noneho nshyiraho n'udupavuro twanjye twose. Wowe wayiteka uko ubishatse, iyo ubishaka unabikorogera mu magi, ariko ngewe ni uko mba mbishaka. So uko niko twabifashe rero, turabivangatanya. So noneho hano ndahita nshishamo gutya kugira ngo ibintu byanjye bifate iki amavuta. Ndacishamo. Ikindi, umureti abantu batabizi usaba umuriro muke pe. Umureti ntuzawufate ngo ushyiremo umuriro mwinshi. Ku bantu batabizi, ntabwo umuriro mwinshi mu mureti ari mwiza. Umureti usaba umuriro muke. Nguko kakabanza neza ukakagira, ntibishye cyane ariko bigafata amavuta koko. Icyo bakwitije amavuta, ukumva ko koko byanahumuye. Murabibona, ukabibona ko byahinduye isura, byanahumuye hirya no hino. Uri kubibona, kandi ubikata dutoya
biri romantike kabisa. So iyo bamaze kugenda gutya rero ufata bya bintu byawe bakubise ariwo mureti wawe ukawushyiramo, ukagabanya umuriro, byo nabibagiye guhera kare, ugashyiramo kandi ukagenda ushyira no ku ruhande. Iyo ubishaka ushyiramo n'urunyanya, utabishaka urunyanya ukarwihorera. Njye ntabwo nashatse kurushyiramo, ariko wowe wabishatse wagira uti warushyiramo. Urunyanya njye narusimbushije iyi pavuro y'umutuku. Pavuro y'umutuku ni ikintu nkunda pe, niyo ntagifite hano biba bimbangamiye. So noneho ugenda ucishamo gake gake kugira ngo bigende bifata neza, bigushyane kandi ukirinda ko bigira uti bigushirirana. Murabibona, wirinda ko bigira uti bigushirirana, ukagenda ucishamo ku ruhande kugira ngo ubone uko uza kugihindukiza. So uracishamo rero. Umureti kuwuteka nshuti zanjye ni ukwitonda, ntabwo ari ugupfa guhubagurika. Ni sipesi hariya mu gitondo ariko idapfa guhubagurikwa. Uracishamo gutya rero, so ku buryo ewana hose biri buhakwirwe ukabibona neza. So noneho urakomeza ugire, ukirinda ko uza kugushirirana. Turacishamo gutya ku buryo byose biza ku ruhande ukabibona ko byaje. Muri kuyibona rero, hano rero hari ukuntu uhita ufata isahani ugashyiraho. Abantu benshi rero hano niho bibacangira. Ufata isahani yawe gutya neza, uri kuyibona ku murongo, ukagira utya, ukagira gutya, ukaba uzimije gaze yawe ku buryo ewana ugomba kugira. So noneho muri kuyibona, dore kasigayemo kamwe ariko nta kibazo. Noneho uhita ushyiramo ku ruhande n'ubundi. Hano hari akari kasigayemo ugashyiramo neza. Noneho ukongera ugafata agafoke kawe ugaharanira ko umureti wawe ushya neza, kandi ugaharanira yuko utaza kugira ute kugushyirirana. Umucishamo gutya ukagira ku buryo hahandi hose byagiraga bihita bigira ku ruhande, ugaharanira ko ushya neza kandi ugakoresha umuriro muke. Narabibabwiye ku mureti aba ari umuriro muke rwose. So ni gutya ukaguma ucishamo, ucishamo ku buryo ukaguma ucishamo nyine. So bidatinze rero ubona ko hari icyahindutse, ongera ufata isahani yawe, ukongera ukayifata gutya, ukabanza ukazimya, ukongera ukagira gutya. Abantu benshi bino bintu birabajabuka. Murabibona ukuntu umureti wacu wanjye wari ugiye gushwanyagurika, murabibona, ariko ntabwo byabaye. Ishara ita wongera ugashiraho, aribwo bwa nyuma twita mu kanya tunarura. So ngira uyu mureti ubonye gute? Niba uri umukunzi wa speciale, niba uri umukunzi w'umureti, ubonye gute? Mwabibonye ariko ndagushimira mwe mwabanye natwe kuva video yacu itangiye kugeza isoje. Nawe wakanze subscribe, Imana yo mu ijuru iguhe umugisha,
nawe utarayikanda waracikanwe n'ukuri. Kanda subscribe ujye ubana natwe umunsi ku munsi. Iwacu TV Cooking igufitiye ibyiza byinshi bigiye bitandukanye. So special yanjye rero nuko nguko ije kugenda, nuko ije gusa, nuko ije kuryoha. Ndagushimira rero. Nuko ije kumera, nuko ije kuryoha. Ndabashimira rero mwe mwabanye nanjye. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Nawe kandi utarakanda subscribe ujye ubana natwe umunsi ku munsi wirebere ibyiza by'iwacu TV Cooking igenda ikugezaho umunsi ku munsi. Ciao ciao, bye bye.